mu gihe cya saa sita z'amanywa nibwo umurambo wa Ishimwe Prince wapfuye yarashwe na polisi y'igihugu ikorera mu karere ka Rubavu wagejejwe mu rugo iwabo uvanywe mu buruhukiro bw'ibitaro bya Gisenyi. Ishimwe Prince yarashwe na polisi mu ijoro ryo kwa mbere rishyira kwa kabiri ahagana saa saba z'ijoro. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburengerazuba CIP Mucyo Rukundo yavuze ko polisi yamurashe kuko yarafatiwe mu cyuho yiba umuturage. Patrol yari irimo ipatrolinga bisanzwe hanyuma bumva umuntu arataka byari bisambo bibiri byamunigaga baratabara barirukanka ari n'uwanizwe yiruka sera n'ibisambo biriruka ariko kimwe cyo cyuriye inzu cyari gifite n'icyuma hanyuma barakirasa. Ise wa Ishimwe Prince Ngarambe Rifaz niyemeranya n'ubuyobozi bwa polisi na Mbaha kuko hakana ko umwana watari umujura ndetse atanga n'abagabo babaturanyi abayobozi b'umudugudu n'abandi avuga ko yahohotewe na polisi. Ntabwo ari igisambo no kumubeshyera, ni umuntu wakoraga afite akazi akora nubwo yari muto bwose yagiye mu by'ikoranabuhanga akiri muto yari umudije mbese yari afite studio. Ubwo rero kumurasa bamwita igisambo ni ukumubeshyera, ntabwo yari igisambo, ntabwo yaba igisambo ngo ababyeyi biye tubiyoberwe abaturanyi babiyoberwe ndetse n'urundi rungano rwe rubana nawe ngo rubiyoberwe. Biriya rero bashatse kumusiga icyaha gusa kwivanaho icyaha nka polisi yamurashe. Ubwo rero uyu munsi navuze nti bagerageze barebe ukuntu bahanagura iriya tangazo batanze kuko uriya mwana baramuhohoteye ntabwo ari igisambo. Niba ari igisambo koko ntabwo byageze iki gihe batari babimenya, bagomba kujya mu mudugudu mu kagari cyangwa se aho yakoreraga bakakora iperereza bakareba niba yari igisambo cyangwa niba atari igisambo. Ariko uriya mwana mwaramuhohoteye kandi ni mwebwe nka polisi mwamwirasiye, ahubwo mwakagumye kutubwira n'impamvu mwamurashe. Ariko uwo munsi yavuye mu kazi atambukira kujya kureba umupira, ajya kureba umupira hari imbere ya gare hari abo barebera umupira. Uwo munsi hari ari imipira niba ari ibiri niba ari ingahe kuko imipira yashoje ninjoro. Ubwo rero bavuye kureba umupira bari gusohoka bahura n'imodoka ya polisi panda gare irahagara bari benshi irahagarara. Ikimara guhagarara abapolisi bari gusimbuka bavamo urumva ko abantu bagira ubwoba bariruka barihinda bariruka. Ishimwe Prince yakoraga akazi ko gutanga filime n'indirimbo muri studio ikorera hafi y'umupaka mutuzu u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, akabifatanya no kwiga yigaga mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye. Uyu ni Imana iruta byose Patrick niwe yakoreraga, avuga ko Prince atari umujura. Ibi abisangiye n'umubyeyi ucururiza aho Prince yakoreraga, nawe yungamo avuga ko yari umwana mwiza. Yewe uretse kubeshya njye uko muzi muri iyo myaka irenga hagati guhera muri za 2016 twari turi kumwe twarabanye mu nzu nta kibazo na kimwe yagiranaga n'umuntu, yewe no muri karitsiye n'ahantu twakoreraga muhageze mukabaza bababwira ko nta kibazo yagiranaga n'umuntu. Prince yari umudije hano ari umwana mwiza nta kibazo rwose ari umwana warabaga ari ibandi nk'abandi twabibabwira. Abana magana barimo abakiri bato n'abakuru babyukiye mu rugo rwo kwa Ngarambe Rifaz bose bari mu gahinda, bamwe bararira abandi baracecetse. Umubyeyi wa Prince Ngarambe Rifaz yavuza ko aho Prince yavukiye ariho yiciwe mu mudugudu w'Igihozo akagari ka Kivumu umurenge wa Gisenyi kuri iki gipangu mubona mu mashusho. Prince aho yapfiriye aho muri Aziya yahise ubu yavukiye mu mudugudu w'Igisenyi mu kagari ka Kivumu aho yapfiriye ku rupangu rwa kabiri rwaho yavukiye. Ishimwe Prince yavutse tariki ya mbere z'ukwezi kwa 12 2004, yitaba Imana tariki 7 z'ukwezi kwa 9 2022. Byara amarira menshi ku bavandimwe, inshuti ndetse n'ababyeyi ba Prince ubwo bari mu muhango wo kumusezeraho bwa nyuma. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda.
wakoraga ibyaha byacu papa ariko wowe usinzi n'icyusize papa wanjye Nakazi bakora umutsi kuwundi aho basimburanwa na bagenzi babo bamwe bagakora ijoro aba bose icyo bahuriyeho ni ukurinda abinjizi bitemewe mu Rwanda babikuye mu gihugu cy'abaturanyi cy'Ubugande iki cyambu duhagazeho ni icyambu kizwi nko kwa Bugingo aha bari kugaruka ku mbogamizi zitandukanye bahurira nazo muri aka kazi ariko bose bagahuriza ku kuba nta bwishingizi nyamara aka kazi bakora bahura n'abagizi ba nabi bashobora no kubavutsa ubuzima Ibyo bamwe badatinya no kuvuga ko mu gihe nta bwishingizi bashobora kuba bapfa nk'imbwa. Banyita mukotanye hasize hora reserve force nkabandida ku cyambo cyo kwa Bugingo turinda ibintu biva kurya ibintu bitemewe tubibungabunga kugira ngo bitambuka umupaka byerekeza mu Rwanda. Ari abayatuhura nabo akatubangamira gasanga umuntu aje kwenda kana atareko kana aje kwenda ubwo azanye umushyo yaragufite muri gahunda ukayagutera umushyo ukajya kwifuza mu mafaranga yawe icyo nashatse kugwishaho ni ubwishingizi nta bwishingizi dufite ushobora gupfa nk'imbwa niko nabivuga ndumva yuko mu gihe twe turi mu kazi duhawe kontara Natwe dushaka kurirwa n'izo ngona bitewe ko turi ku cyambo leta ikadukurikirana. Kuva turi muri ako kazi isaha n'isaha wata. Sibyo? Ariko iyo hawe kontara uravuga ati ubu ufite uburenganzira kuri leta. Turara mu kazi na gikote na butsi ibi byose ni imbogamizi. Bakomeza bisabira ko bahabwa ubwishingizi ku buryo hagize ikibabaho bari mu kazi babasha kuba bakwivuza. Ndetse bakabasha no kwiyitaho ariko ikintu nasaba tuvugire baduha ubwishingizi ene ubwishingizi ku buryo navuga ati wenda ndabyaye umwana wanjye akagira uburyo yabamo muri leta urumva hari icyo bita ejo heza ibyo tubibamo ariko bwa bwishingizi ejo hari icyo buzamfasha yakontara ejo nange zaguma ituma mba muri ka kazi numve nange nkaramyemo Mugisha Mustafa ni ubahagarariye ku rwego rw'umurenge wa Matimba tuvugana nawe ku murongo wa telefone yadutangarije ko yaba ibikoresho ndetse n'ubwishingizi aba baturage ntabyo bafite ariko atangaza ko ku bufatanye n'izindi nzego bakoze ubukangurambaga kandi ko mu gihe cya vuba ibi biraba bikemutse mu by'ukuri niko bimeze nta bwishingizi bafite ariko inzego z'ubuyobozi bizifariza n'umutekano bifatanyije n'akarere hari gahunda hari yuko bazabashakira ubwishingizi mu gihe kitari cya kure ahubwo icy'ingenzi numva cyangwa ngombwa ni ibikoresho byabafasha mu gihe cy'imvura n'igihe cy'imbeho by'amakoti na bote ibyo nabyo ngira ngo bari babishije ko bazabihabwa ariko ntabwo birashobora kuboneka ariko nibiboneka bazabihabwa Ibyo turabivuga turabavuganira kuko nizo nshingano zacu kubavuganira. Aba barinda kuri iki cyambu bemeza ko ubucuruzi butemewe bakunze guhura nabwo ari ubucuruzi buzwi nk'umujugunyo aho umuntu ahagarara hakurya akanagira amafaranga uri hakuno nawe akamunagira ibyo yifuza ko bagura aha kenshi ugasanga ngo ibyo baba banagira nari ibiyobyabwenge gusa nanone bakavuga ko bitewe n'uko bahora kuri iki cyambu ibi bagerageza kubirwanya umunsi ku wundi ndetse ngo nabo bafashe bakabashyikiriza inzego zibashinzwe ariko bitewe n'uko nta bwishingizi ibi bigatuma akazi kabo batagakora neza umunsi ku wundi nk'uko byagakwiye Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare Aba n'abakora umwuga wo gutwara abagenzi kuri moto bazwi cyane ku izina ry'abamotari n'abo mu karere ka Ruhango bavuga yuko ngo bari gukora akazi kabo bahangayitse bitewe n'uko ngo muri aka karere ka Ruhango hari ikibazo cy'ubujura bukabije cyo kwiba moto z'abamotari ku buryo ngo muri aka karere hamaze kwibwa moto zigera kuri esheshatu mu gihe kitarenze ukwezi kumwe moto ntabwo bisanzwe bunaza agatwara moto iparitse ntabonye ibyo Hano murabona ko twatwara moto enye ariko imwe yarabona yabashije kuboneka hano twagejeje ku nzego zishinzwe umutekano kugira ngo dufatikanye tube ko kibwa moto ariko ntabwo ari Ruhango honyine urebye ubujura bwo kwiba moto burakabije cyane shyigikira kuko iyo twibwe tuba duhomba turasabwa natwe kuba maso tukicungira umutekano
cyane yurebye hari gihe nanone habamo uburangare kandi moto yarahenze ku rwego rukomeye umuntu wese arayishaka ibifata za miliyoni 2 rera aho iri moto bamaze gutwara moto zirenga enye nsonzi ngewe ariko birakabije cyane hano mu mujyi wa Ruhango uraparika moto gatoya waba ubugijeho amaso gatoya ugasanga moto barayitwara kabirwa y'abantu bazitwara wagira ngo ni nk'ishyamwe riri hano mu mujyi wa Ruhango batuyemo baraziba nabi cyane ariko mu kanya twe tumaze gukorana n'ubuyobozi bwa traffic police hano mu Ruhango twabagejeje ikibazo cy'abantu barimo kwibwa moto cyane batubwira ko tugomba kuba natwe buri muntu akaba ijisho rya mugenzi we tukayikora twashya ibyo bisambo ndetse tunatangira amakuru ku gihe. Uyu ni umwe muri bo waganiraga na BTN TV avuga yuko ngo ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa munani ahagana saa 2 z'umugoroba yaje guparika moto agiye ku bwiherero, nyamara ngo agarutse asanga moto ye bamaze kuyiba aza kwitabaza inzego z'umutekano ndetse n'abamotari bagenzi be baza gushakisha iyi moto baza kuyibura kugeza na n'ubu iyi moto ntagira aboneka. Naraparitse ahantu ku iseta kuri Tekibuye nzamuka ngiye ku bwiherero mfite kasike imwe mu mutwe indi nyifite ku kaboko ngarutse moto nsanga bayicomokoye bayijyanye ubwo ndangije ndaperereza ndaheba mbura moto mu gitondo ku wa kabiri ndabyuka njya kuri polisi ntanga ikirego barambwira ngo bagiye kumfasha bashakishe kuri polisi banyoreza kuri ribu naho njyayo n'ubu ngubu w'amagingo aya ngaya ndi mu gihirahiro cy'aho moto yanjye nazano yagiye kandi moto yanjye niyo yamfashaga mu kazi ni nayo yamfashaga gutunga mu muryango mu bana n'umugore ubwo rero mfite kuwa gatanu bibye moto ku rupangu igitwe bahibye moto 6 ariko bazijyana baparika basanga moto zigiye wagira ngo ni nk'akayongwe bazijyanamo ntabwo wamenya ahantu moto ziba zigiye ntabwo nibaza. Mu nama bagiranaga n'abamotari baje guhumuriza abamotari bibwe moto ndetse banabaha icyizere yuko ngo polisi y'igihugu gikomeje gushakisha aba bajura kandi ngo icyizere nuko ngo aba bajura biba moto bazashyira bagafatwa. Aba bamotari nabo bakomeje gusaba inzego z'umutekano by'umwihariko polisi ikorera muri aka karere ka Ruhango yuko ngo yahagurukira iki kibazo aba bajura bakomeje kwibiza moto bakaba bakomeza gushakishwa kuko ngo babona yuko bimaze gufata indi ne n'ibindi umuntu arangaye barabitwara kuko nk'ubu yari yibwe mu by'Imana yarakurikiranywe kandi iragaruka byanga bikunda turabasaba ko tubana bugufi tugakorana mu buryo bwa bugufi ariko cyane cyane nyamukuru natwe abari muri uyu mwuga wo gutwara isuzuki tukaba bugufi tugaka inama najya abagenzi banjye ni uko twafatikanya n'inzego za polisi kugira ngo tubashe gutangira amakuru igihe tubonye abantu baturimo tutazi. Ibi byaje gutuma umunyamakuru wa BTN TV ku murongo wa telefone agerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ariko ntago bigeze batwitaba ndetse twabandikiye n'ubutumwa bugufi nabwo ntago bigeze babusubiza. Mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Mu gihe kitarenze ukwezi kumwe nibwo mu karere ka Ruhango hamaze kwibwa moto 6 gusa ariko imwe muri zo yamaze kuboneka. Polisi ikorera muri aka karere yaje kwizeza abamotari yuko ngo igiye gukurikirana iki kibazo cyaba bajura bakomeje kwiba moto gusa ariko hari andi makuru ngo ya bamwe mu bamotari ngo basigaye biyibisha moto kubera ikibazo cyo kwishyura umwenda babanki ukugira ngo uwayimuhaye ahombe. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samson ahandi ni rwagati mu mujyi wa Ruhango ndi mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.